Yesu. Nanagala sinye. Yesu. Kugira imbaraga z'umukobima. Yesu. Ekahale meza forte. Yesu. Eto titimela. Yesu. Chevelegala sole. Yesu. Matrala sinye. Murilo. Chevelatite tineza. Murilo. Kugira imbaraga z'umukobima. Ekahale meza washa tekele sinye forte. Ekahale mutuwe saufe kiritewe. Yesu. Yesu. Amen. Amen. Ayimbazwe Imana. Doreza Imana icyubahiro. Tuzamura amaboko n'abari inyuma. No hirya twese tuzamura amaboko. Tuvuge cyane haleluya. Tongere tuzamure rimwe duhereze Imana icyubahiro. Tuvuge cyane haleluya. Nari nzi ko uyu munsi numvaga kubwiriza bisa naho byarangiye. Agira ngo nane noneho ndaza gukuramo nange sheke kugira ngo nzatahe byibura nange naviduye kuko nzongera nsirimbe ngeze hano niba Imana ifashije nkongera kugaruka kuko iwacu ntago bikunda numvaga nange ndi no kwidesharja numvaga ndi bwire kure kuko bijya bingora gusirimba iyo ngifite gahunda yo kumva ngifite gahunda yo kubwiriza ariko nuko byagenze tubishimira Imana tuvuge cyane amen tuzamura amaboko cyane twese tuvuge cyane haleluya ngiye gufata iminota itari myinshi ntabwo ndeka gufata iminota myinshi ngo nuko ibintu ari bikeya ko numvaga ngifite package nini cyane ariko umwanya ntago byudukundira ndeka mfata uyu mwanya wo gushima Imana hanyuma mbasezere kuko ntituzongera kubonana tungana gutya nitubonana n'umwe cyangwa babiri ariko tungana gutya ntago bizakunda tuvuge amen ndashimira Imana ko Imana yanyoboye ikangeza hano uba mashimwe yariyongereye njya kuza nipimishije corona kandi iwacu ntakundi nyine baragupima ubufite ubwo buvuga ngo amateraniro yarateguwe igiterane cyarateguwe basanze ndwaye ntabwo ngisohotse iryo ni ryo shimwe umuntu asigaye agira rya mbere uvuga ngo ubwo basanze ndi muzima Imana ihabwe icubahiro ndashimira Imana ko basanze ndi muzima hanyuma bigakunda konza ndashimira Imana ko twabanye iminsi ne kuva kuwa kane kugeza uyu munsi ndagira ngo nine Imana ishimwe ko twabanye neza ndashimira abantu bose batwitayeho abantu bari bafite imirimo itandukanye abantu bataye imirimo yabo murabona ukuntu namwe mwungana hari giye njya ahantu ngenyine nabitekereza nkumva ngiza amarira ngatekereza abapapa bicaye abasaza batubyaye abarevera bose burya ikintu cy'agaciro mu buzima ni ukugira Imana ukabona bagutega amatwi nta gisa no kuvuga udafite abantu bagutega amatwi ariko kugira Imana ukabona abakuru abato abasaza abakecuru baricaye baguteza amatwi mureke dukomere Imana amashi Imana ibaho umugisha mwinshi cyane Imana ibaho umugisha ndabubaha ndabakunda kuza hano inshuro eshatu bigoye no kubera urukundo mbakunda ndabakunda ikindi gihe cyose muzatekereza mukumva mutekereje ko huduma yagera hangaha rwose ndahari kandi nzabitaba mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha mwinshi cyane mu minsi ishize ubwo twarimo tuganira narababwiye ngo ndashaka ko tuzaganira aya magambo umwuka yampishuriye kuri Pasika ikigishwa twari turimo kivuga ngo Imana ibahereza umwuka w'ubwenge no guhishurirwa ibyari bisigaye turi kumwe n'abakozi b'Imana bazakomereza aho ngaho bakomeze bahishurire abantu bababwire guhishurirwa Imana nicyo twari tutarageraho twari turi mu umwuka w'ubwenge butuma tuyimenya guhishurirwa twari tutaragerayo none munyemerere mvuge iminota mikeya aya magambo numva ndemerereye icyo umwuka yampishuriye kuri Pasika ese turi kumwe tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya kimwe muri ibyo ngibyo nuko Pasika atari igihe icyo Yesu yaje gukora ntabwo yaje kutuzanira Pasika y'iminsi ibiri twamaze ya Pasika ahubwo Yesu yaje gukingura umuryango yaje kudukuriraho irido ryabagaho ngo abantu ntibabe muri Pasika atuzanira ubuzima bwo kuba muri Pasika bitaro kuba muri Pasika y'iminsi ibiri kuko Pasika ni umwenda wakingutse kugira ngo abantu binjira hera batagiye kuhagera ngo bahamara akanya gatoya ahubwo bagiye kubayo niyo mpamvu Pasika birashoboka ko umuntu yobaho mu buzima bwa Pasika Pasika ni ukuzana presence y'Imana byarakunze ko presence y'Imana umuntu yayizana no mu rugi wiwe nico Pasika umwenda wa rukingirije hera watabutsemo kabiri nta mutambyo kicinjirayo ubwiza bw'Imana
byabaye byiza kuri pasika byarakunze kuri pasika k'umuntu yokongera kugarurirwa Edeni. Edeni cyo bisobanura bisobanura presence y'Imana. Mu giheburayo ico Eden rivuga bivuga God's presence bivuga presence y'Imana. Kandi presence y'Imana tiba hantu. Kera basogokuruza bambarizaga Imana ku musozi presence y'Imana yari related n'ahantu runaka utaragera ho hantu kiwafatishaga network y'Imana. Byabinitswa tuvuga ngo hano nta network ihaba. Ni wowe udafite network kuva pasika yaba network yabaye ahantu hose. Ikibazo coba wowe udafite network ariko nta haba network. Naho wayikreye iyo uri qualified kugira ngo presence y'Imana ikwitabe. Cyo kirarangi. Icakabiri. Pasika ntabwo pasika ari Yesu waje gupfa. Ntabwo pasika ari gupfa kwa Yesu. Aba pasteri tuvuge amina. Ntabwo pasika ari gupfa kwa Yesu. Pasika ni ugupfa kurupfu. Tuzatwibuza kwizihiza umunsi urupfu rwapfuye ariko si umunsi Imana yapfuye kuko Yesu yari Imana idapfa. Icyari kimuzanye kuri pasika ni Yesu wari uje kwica urupfu naho Yesu we yari Imana idapfa. Kuko urupfu rugira umunsi rwavutse n'umunsi rwapfuye. Icyari kizanye Yesu yaraje kwica urupfu. Yo pasika. Ntabwo ari gupfa kwa Yesu. Yesu ni Imana idapfa. Icyari kimuzanye yaraje kwica urupfu. Hano turi kumwe twozamura amaboko tuvuge twese haleluya. Ntabwo Imana nituvuga gucyo ngo Yesu ntiyapfuye. Oya, Yesu yarapfuye. Nuko nyine ubundi busobanure burenze ubwo ngubwo bwa babwiye kuturenga ariko tubifate gucyo ko Yesu icyari kimuzanye kuri pasika. Icyabaye kuri pasika ni Yesu waje kwica urupfu. Iyo twibuka pasika tuba twibuka umunsi Yesu yaje kwica urupfu. Bibiliya yavuga iki mu gitabo cy'Abakorinto? Nibyo byanditswe n'imivuga nirukanka nta kundi nta mwanya wo gusoma. Abakorinto ba mbere ibice 15 umurongo wa 22. Biravuga ngo kuko urupfu rwazanywe n'umuntu umwe. Imana ishimwe. Tuvuge cyane haleluya. Ta minota afite. Imana niyo yaremye urupfu. Ariko Imana yari yararemye urupfu irurema rupfuye. C'est Dieu qui a créé la mort. Imana yaremye urupfu irurema rupfuye. Ibwira Adamu iramubwira ngo dore nguru urupfu. Ni igiti yamweretse iramubwira ngo dore nguru urupfu. Ariko uru rupfu nta buzima rufite. Nta nubwo rushobora kukwica. Umunsi waretse kunyumvira niwo munsi uzoruhereza ubuzima rukakwica. Ariko urupfu rwari ruriho. Uko Adamu yasoromye ku giti areka kumvira. Kumvira icyo Imana yari imubwiye. Ayiwe tuvuge cyane haleluya we. Icyo cyananiye Adamu nicyo Yesu yakoze ngo yishe urupfu. Niwe munsi urupfu rugira ubuzima. Hanyuma icyari kizanye Yesu nicyo Adamu yananiwe cyitwa kumvira. Kuko urupfu rwazanywe n'umwe niko n'ubugingo bwazanywe n'undi. Ubugingo bwaje urupfu rwagiye hehe rumaze gupfa. Hari habonetse urwica kuko habonetse uwaruhaye ubuzima. Adamu wa mbere yaruhaye ubuzima. Adamu wa nyuma yararwishe. Nicyo cyari kizanye Yesu. Pasika nuko. Icya gatatu. Ese turi kumwe ba? Kosa muri biganza ba mama. Tuvuge cyane haleluya. Imana ibaho umugisha ndirukanka cyane. Kambabwira icya gatatu. Ntabwo kuri pasika aribwo Yesu yaje kunesha Satani. Ayiwe. Ntabwo kuri pasika aribwo Yesu yaje kunesha Satani. Kuko Satani yaranesheje kuri Yesu. Sibwo yaje gushora intambara ituma avuga ngo yanesheje Satani kuri pasika. Satani ku Mana yari inesheje. None Satani yaje ni gute niki cyazanye Imana? Yarije kudufasha kugira ngo tuneshane nawe. Ntabwo aribwo Yesu yaraje kunesha urupfu. Ntabwo aribwo Imana yari igiye gushora intambara ngo turebe ufite hanyuma ngo bivugwe ko kuri pasika aribwo Yesu yanesheje Satani. Oya, Satani n'ubundi yari ineshejwe. Ariko icyari kizanye Yesu kwari kugira ngo twambike imbaraga tumesha. Ariko kuri we Satani yari isanzwe ineshejwe. Tuzamura amaboko rimwe we. Tuvuge cyane haleluya haleluya. Nica kuri pasika Yesu yaje gukora. Icya kane kuri pasika
no munsi imana yemeye kwambara ubumuntu kugira ngo yambike ubumuntu umuntu w'Imana amen nawe pasika no munsi imana yemeye kumugira ico yangurunuka ikina kibabwiye umunsi wa mbere ndavuga ngo nzageza umunsi wa nyuma nkirimo kubikibabwira pasika no munsi imana yahinduye umwana wayo ico yangurunuka kugira ngo impindure ngewe nawe ikikunda kurusha ibindi pasika no munsi imana yemeye kumwambika ico yangurunuka kugira ngo iduhindure ikikunda kuruta ibindi pasika no munsi imana yemeye kwambika umwana wayo ico yangurunuka kugira ngo itwambike ikikunda kuruta ibindi no munsi imana yafashe umwana wayo kamwemba kicaha hanyuma birahinduka inyambika gukiranuka turi kumwe ko kongera volume tuvuge amena tubivuge n'ijwi rirerire tuvuge cyane haleluya hano mwacecetse birya bavuze nibyo tuvuge natwe haleluya kongere kandi haleluya pasika umwuka yankiriye neza kumpishurira aya makuru numva ndanesereho cyane kuri pasika nibwo twaje gukurwaho amategeko ngo duhabwe itegeko nibwo twakuwe amategeko ngo duhabwe itegeko babandi b'ubuntu bwadutse baza bavuga gusa ko twakuwe amategeko ariko ntibatubwire itegeko twahawe ariko kuri pasika kuza kwa Yesu kwari kudukuraho amategeko ariko ngo kuduhereza itegeko kambabwira ibi bintu hanyuma kureba uko tubigenza twavuga amina twosubira kandi haleluya ndababwira ibintu bigera muri bitanu nibikunda nkababwira bitandatu nuko ibyo Yesu yagombaga gukora natwe bikatugeraho kuri pasika imirimo Yesu yagombaga gukora natwe tukayikora kuri pasika kambabwire bitanu byonyine cyangwa bitandatu umwanya wanjye ndagerageza kuko ariko tuzamura amaboko ariko tuzamura amaboko tuvuge haleluya yego yego abarokore tuzatuvuga ngo kuri paseka ngo Yesu yarabambwe turabamburwa oyaye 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 ibikorwa Yesu yagombaga gukora natwe tukabikora ntabwo Yesu yabambwe ngo tubamburwe oya Yesu yarabambwe natwe ngo tubambwe ntabwo Yesu yabambwe ngo tubamburwe ahubwo bibirivwa ngo twabambanywe nawe oya ntabwo ari Yesu wenyine wabambwe ntabwo ari ukubambwa kwa Yesu wenyine igikorwa dusangiye na Yesu ni Yesu wabambwe nanjye ndabambwa twabambanywe nawe none ntabwo ari njyewe ukiriho kuko njyewe yabambanywe na Kristo igikomeye kiza gituma pasika itarigeza imbaraga ku bantu nuko ari Kristo wenyine wabambwe pasika impamvu yabuze imbaraga umwaka ukaza pasika ukaba undi mwaka ukaza pasika ukaba nuko baza batubwira ngo ni Kristo wabambwe aho ntabwo ari Kristo wabambwe wenyine nitwe babiri tuvuge ame abo pasika yagizeho imbaraga n'abo Kristo yazamutse kubambwa nawe arabambwa ikibazo gikomeye ni Kristo kubambwa wenyine wowe utarabambwa niyo mpamvu pasika itatugizeho imbaraga umwaka utaha tuzongera tubwire indi pasika tubwire abangaba tumeze uku nguku impamvu Kristo yarabambwe wenyine ariko igikomeye turi kumwe ba twazamura amaboko ba tuvuge cyane haleluya we twongere rimwe haleluya haleluya ni Kristo wabambwe nanjye ndabambwa Kristo wabambwe Abagalatiya 5:20 nabambanywe na Kristo sinje ukiriho ahubwo ni Kristo muri njye ariko njyewe nabambanywe na Kristo imirimo dusangiye na Yesu niyo ngiyo uwa kabiri ni ugupfa ntabwo kuri pasika ari Kristo wapfuye wenyine niwe wapfuye ngo natwe dupfe Abakorosayi 5:3 Bibiliya iravuga ngo kuko mwapfanye nawe ese niwe wenyine wapfuye oya Yesu wa wenyine wapfuye ngo kuko mwapfanye nawe hanyuma ngo ubugingo bwanyu bukaba burahishe ngo buhishanywe na Kristo mu mana ariko igikomeye ni ikihe ngo nuko mwapfanye nawe
pasika ntabwo ari gupfa kwa Yesu wenyine nimba bwira iki ngiki mucumve cyane gupfa ku rupfu gupfa kwa Yesu no gupfa kwanje pasika ntabwo ari iki cyonyine ntabwo ari gupfa konyine twahereye ku cambere kubambanwa na Kristo ica kabiri no gupfana nawe ica gatatu no kubambanwa nawe guhambanwa nawe abarome bice bitandatu murongo wa kane nuko rero nkubwo umubatizo nuko rero kubwo umubatizo mwahambanwe nawe kumwe umubatizo mwahambanwe nawe tabwa iwe wenyine wahambwe Yesu yarahambwe ariko natwe kubwo umubatizo twahambanwe nawe ibikorwa dusangira na Yesu si Yesu wahambwe wenyine oya twahambanwe nawe cyakane icyakane ni Yesu watsinze Satani natwe ngo dutsinze yamwivuganye hejuru y'abami yaramutsinze kugira ngo dutsinde nico narimo mbabwira ntabwo Yesu yaje gutsinda Satani ngo ashore urugamba nawe ngo bimenyekane ko aribwo nesheje oya oya ahubwo yaraje kudufasha ngo natwe tuneshane nawe niwe wanesheje ngo natwe tuneshe kamabwira cha gatano abaye muzima natwe tuba bazima abaye fesi bice biri murongo wa kane Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi tuzamura amaboko we kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima nawe ntabwo Yesu yabaye muzima wenyine oya ye kuko Yesu ari Imana ni umutunzi w'imbabazi abari inyuma yanjye duhereza Imana icubahiro tuvuge cyane haleluya Imana ni umutunzi w'imbabazi ntabwo Kristo yabaye muzima wenyine yaduhinduranye bazima nawe kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi Nawe mwumva urugendo ntawe uzubana muzima na Kristo batarafanye ntawe uzubana muzima na Kristo batarahambanywe ntawe uzubana muzima na Kristo batarabambanywe ku musaraba ntawe uzubana muzima na Kristo ikibazo tugira nuko tujya dutekereza ngo tube bazima na Kristo ariko tutaremeye gupfana nawe tujya dukenera ngo tubane bazima na Kristo ariko tutaremeye gupfana nawe tutaremeye kumanikwa ku musaraba nawe ngo kumanikwa natwe ngo ariko tugashaka ngo tubane bazima nawe ntibizakunda ko tubana bazima nawe kugera umunsi twemeye kwemera kubambanwa nawe tugahambanwa nawe tukabana abazima nawe duhereza Imana icyubahiro tuvuge cyane haleluya yo niyo pasika cya gatandatu biri avuga ngo yarazutse natwe turazuka abarome bice bitandatu murongo wa kane kuri be yayo kugira ngo nkuko Kristo yazutse ngo natwe tugere ubundi buzima busha natwe tube basha natwe tuba bazutse kuko Kristo yazutse natwe abariko tuzuka uko yabaye muzima abariko natwe tuba bazima kugira ngo natwe tuzuranwe nawe Yesu ntabwo ari wenyine wazutse abafanye nawe ntibaheze mu kuzimu tuzamura amaboko abafanye nabo babaye bazima nawe tuvuge cyane haleluya abemeye gupfana na Kristo bazukanye nawe umva icyakarindwi yemewe mwumva icyakarindwi tuzamura amaboko abo ngabo ntibagumye mu isi bibiri iravuga ngo yabazamuranye mu ijuru ibicazanya na se mu buryo bw'umwuka ntabwo bagumye mu isi abo ngo yarabazamuye ntiyazamutse wenyine abo yarabazamuye nabo ngo bicarana na data ngo baricaranye n'imana bicaranye n'imana mu buryo bw'umwuka imana ibaha umugisha amen